Muraho neza nshuti zacu mwe mudukurikirana umunsi ku munsi, tubahe ikaze kuri YouTube channel ya Tsindira Provisoire. Ese nawe wifuza kwiga amategeko y'umuhanda, kumenya ibyapa n'ibisobanuro byabyo, kwitegura gutsinda ikizamini cya Provisoire 100%? Reka tubafashe gutsinda. Niba ugeze kuri iyi channel aribwo bwa mbere ukaba utarakora subscribe, nyamuneka kora subscribe kugira ngo tuzajye tubana umunsi ku munsi, utazajya ucikwa n'amasomo tugenda dushyiraho buri munsi. Mwibuke ko iyi channel ni iy'Abanyarwanda, niyo twigira amategeko y'umuhanda ndetse ibimenyetso bimurika, imirongo yo mu muhanda, tukanakosorera hamwe ibibazo biba byakozwe mu kizamini cya Provisoire buri munsi. Intego yacu ni kora rimwe utsinde dutsinde, tsindira Provisoire yawe. Uyu munsi rero tuje gukosorera hamwe ikizamini cyakozwe uyu munsi. Ugomba gufata ikayi n'ikaramu tugakosorera hamwe, ukaza kuza kutubwira muri comment amanota wari bugire muri kino kizamini. Nyamuneka menya ko iyo tugenda dukosorera hamwe uba uri kwimenyereza gusubiza neza bino bibazo. Iyo ugiye mu kizamini uhita ubikora nk'umuhango. Rero tudatinze cyane, reka tugende twihuse cyane no ku kibazo cya mbere cyari cyabajijwe uyu munsi. Ikibazo cya mbere cyagiraga kiti: ese iki cyapa gisobanura iki? Wowe urabona iki cyapa gisobanura iki? A. Ahatangirwa serivisi ni muri metero 30. B. Umuvuduko munini ntarengwa utegetswe ni ibirometero 30 mu isaha. C. Umuvuduko muto ntarengwa utegetswe ni ibirometero 30 mu isaha. D. Aho ibinyabiziga bihagarara ni imbere mu birometero 30. Wowe urabona ni igisubizo cy'ukuri ari ikihe? Ese ni A, ni ahatangirwa serivisi ni muri metero 30, cyangwa ni B, umuvuduko munini ntarengwa utegetswe ni ibirometero 30 mu isaha? Ese ni C, umuvuduko muto ntarengwa utegetswe ni ibirometero 30 mu isaha, cyangwa ni D, aho ibinyabiziga bihagarara ni imbere mu birometero 30? Hano igisubizo cy'ukuri ni C, umuvuduko muto ntarengwa utegetswe ni ibirometero 30 mu isaha. Twakomeje n'ikibazo cya kabiri. Ikibazo cya kabiri cyagiraga kiti: ni igihe ushobora kwakiriza icyarimwe amatara yose ndangacyerekezo y'ikinyabiziga. Ese ni igihe ushobora kwakiriza icyarimwe amatara yose ndangacyerekezo y'ikinyabiziga? Ese birashoboka? Reka turebe. A. Mu gihe ushaka kuburira abandi bakoresha umuhanda. B. Mu gihe ikinyabiziga cyawe gishobora guteza ibyago. C. A na B ni ibisubizo by'ukuri. D. Nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Ese wowe urabona ni igisubizo cy'ukuri ari iki? Ese ni A, mu gihe ushaka kuburira abandi bakoresha umuhanda, cyangwa ni B, mu gihe ikinyabiziga cyawe gishobora guteza ibyago? Ese ni C, A na B ni ibisubizo by'ukuri, cyangwa ni D, nta gisubizo cy'ukuri kirimo? Hano igisubizo cy'ukuri ni C, A na B ni ibisubizo by'ukuri. Aho A iri kutubwira ngo ni mu gihe ushaka kuburira abandi bakoresha umuhanda, naho B yo ikatubwira ngo ni mu gihe ikinyabiziga cyawe gishobora guteza ibyago. Twakomeje n'ikibazo cya gatatu. Ikibazo cya gatatu kiragira kiti: ikinyabiziga gishya gikenewe gukorerwa isuzumwa bwa mbere nyuma y'igihe kingana iki? Ese ikinyabiziga gishya gikenerwa gukorerwa isuzumwa bwa mbere nyuma y'igihe kingana gute? A. Nyuma y'umwaka umwe. B. Nyuma y'imyaka 2. C. A na B ni ibisubizo by'ukuri. D. Nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Wowe urabona hano igisubizo cy'ukuri ari iki? Ese ni A, ni nyuma y'umwaka umwe, cyangwa ni B, ni nyuma y'imyaka 2? Ese ni C, A na B ni ibisubizo by'ukuri, cyangwa ni D, nta gisubizo cy'ukuri kirimo? Hano igisubizo cy'ukuri ni B, ni nyuma y'imyaka 2. Buri kinyabiziga gishya kiba gikeneye gukorerwa isuzumwa bwa mbere nyuma y'imyaka 2. Nyamuneka wowe uri kureba iyi video ukaba utarakora subscribe, kora subscribe kugira ngo tujye tubana umunsi ku munsi, ujye ubona amasomo yose tugenda dushyiraho utazajya ucikwa, kuko gukora subscribe niyo nsinzi ya mbere niba urimo kwitegura gukora ikizamini cya Provisoire. Jya wandika muri comment utubwire aho utari gusobanukirwa neza tugufashe, kuko twebwe nta kindi. Tubereyeho ni ukugira ngo tubafashe kugera ku ntsinzi. Reka dukomeze n'ikibazo cya kane. Ikibazo cya kane kiragira kiti: igice cy'inzira nyabagendwa gikikijwe n'imirongo ibiri y'umweru iciyemo uduce kandi iteganye. Ese igice cy'inzira nyabagendwa gikikijwe n'imirongo ibiri y'umweru iciyemo uduce kandi iteganye, ese icyo gice gikoreshwa iki? A. Ahagenewe guhagarara umwanya munini n'umuto. B. Ahagenewe abanyamaguru. C. Ahagenewe inzira y'ibinyamitende. D. A na B ni ibisubizo by'ukuri. Wowe urabona hano igisubizo cy'ukuri ari iki? Ese ni A, ni ahagenewe guhagarara umwanya munini n'umuto, cyangwa ni B, ni ahagenewe abanyamaguru? C ni C, ni ahagenewe inzira y'ibinyamitende, cyangwa ni D, A na B ni ibisubizo by'ukuri? Aha ni igisubizo cy'ukuri ni C, ni ahagenewe inzira y'ibinyamitende. Nyamuneka nujya ubona mu muhanda igice cy'inzira nyabagendwa gikikijwe n'imirongo ibiri y'umweru iciyemo uduce kandi iteganye, jya umenya ko hagenewe inzira y'ibinyamitende. Twakomeje n'ikibazo cya gatanu. Ikibazo cya gatanu cyagiraga kiti: ese iki cyapa kibuza abayobozi b'ibinyabiziga kunyuranaho hehe? Ese iki cyapa kibuza abayobozi b'ibinyabiziga kunyuranaho mu ruhe ruhande? A. Iburyo. B. Ibumoso. C. Iburyo n'ibumoso. D. Nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Ubu urabona hano igisubizo cy'ukuri ari iki? Ese ni A, ni iburyo, cyangwa ni B, ni ibumoso? Ese ni C, ni iburyo n'ibumoso, cyangwa ni D, nta gisubizo cy'ukuri kirimo? Hano igisubizo cy'ukuri ni B, ni ibumoso. Iki cyapa kibuza abayobozi b'ibinyabiziga kunyuranaho ibumoso, kubera ko nureba neza kino kinyabiziga gitukura kiri mu ruhande rw'ibumoso, kandi kino gitukura nicyo nyine kiri kugaragaza ko bibujijwe kunyuranaho ibumoso. Nk'uko twabyize muri video yabanjije ivuga ku byapa bibuza, twize ko ibyapa bibuza biba bifite ishusho y'uruziga, umuzenguruko utukura, ubuso bwera, noneho kuri kino cyapa cyo hariho n'ibirango by'umutuku n'umukara. Ibi byapa biba bibuza rwose, biba bibuzwa, biba bifite ishusho y'uruziga. Ugomba kubimenya ukajya mu kizamini ubizi neza, kuko birabazwa cyane. Reka dukomeze n'ikibazo cya gatandatu. Ese ni ikihe cyapa muri ibi bintegeka gutanga inzira? Wowe urabona muri ibi byapa ari ikihe kintegeka gutanga inzira? A. Icyapa cya A19. B. Icyapa cya B5. C. Icyapa cya B6. D. Nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Wowe urabona hano igisubizo cy'ukuri ari iki? Ese ni A, ni icyapa cya A19, cyangwa ni B, ni icyapa cya B5? C ni C, ni icyapa cya B6, cyangwa ni D, nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Hano igisubizo cy'ukuri ni B, ni icyapa cya B5. Niba uri kureba neza icyapa cya A19 ni kino cyapa cya mbere kiri kubanza, ni iki ngiki cya mbere kiri kubanza, naho icyapa cya B5 ni iki kirimo hagati, icyapa cya B6 ni iki ngiki cya gatatu giheruka. Rero hano icyapa kiba kidutegeka gutanga inzira ni kino cyapa kirimo hagati cya B5, kubera ko kiri mu bwoko bw'ibyapa bibuza. Nk'uko twabyize, ibyapa bibuza ishusho aba ari uruziga, umuzenguruko utukura, ubuso bwera, kandi uri kubona kino cyapa niko kimeze. Rero kirimo kutubuza twebwe gutambuka mbere y'ibinyabiziga biri guturuka he? Imbere. Twebwe kiri kutubuza gutambuka mbere y'ibinyabiziga biri guturuka aho tujya. Ubwo urumva twe turi guha inzira ibyo binyabiziga biri guturuka imbere aho tujya. Rero ni kino cyapa cya B tuba tugomba kwitondera. Mu gihe kino cyapa cya E19 cyo kiratubwira ngo cyo kiri mu byapa biburira, kubera ko uri kubona gifite ishusho ni mpande 3, umuzenguruko utukura, ubuso bwera n'ibirango by'umukara. Cyo kiba kiri kutubwira kugendera mu muhanda ubisikanirwamo, kiba kiri kutuburira. Hari igihe wenda uba wari uri mu muhanda w'icyerekezo kimwe, noneho ugahita ugera mu muhanda ugenderwamo ubisikanirwamo, hagomba kuba hari kino cyapa kikuburira mbere y'uko winjira muri uwo muhanda ubisikanirwamo, kiri kukubwira ko ugiye kwinjira mu muhanda ubisikanirwamo. Naho kino cyapa cyo cya B6 aricyo kino cya nyuma, cyo kiba kiri kutubwira gutambuka mbere y'ibinyabiziga biturutse imbere. Twebwe noneho kiba kiri kutwemerera gutambuka mbere noneho ya bya binyabiziga biri guturuka imbere aho turi kujya, tuba tugomba gutambuka mbere yabyo. Twakomeje n'ikibazo cya 7. Ikibazo cya 7 kiragira kiti: iyo itara ry'umuhondo rimyasa rikoreshejwe mu masangano y'amayira ahwanyije agaciro rishyirwa ahagana he? Ese iyo itara ry'umuhondo rimyasa rikoreshejwe mu masangano y'amayira ahwanyije agaciro rishyirwa ahagana he? A. Kuri buri nzira. B. Hagati y'amasangano. C. Iburyo bw'amasangano. D. A na B ni ibisubizo by'ukuri. Wowe urabona hano igisubizo cy'ukuri ari iki? Ese ni A, ni kuri buri nzira, cyangwa ni B, ni hagati y'amasangano? Ese ni C, iburyo bw'amasangano, cyangwa ni D, A na B ni ibisubizo by'ukuri? Hano igisubizo cy'ukuri ni D, A na B ni ibisubizo by'ukuri. Aho A iri kutubwira ngo ni kuri buri nzira, naho B yo ikatubwira ngo ni hagati y'amasangano. Iryo tara ry'umuhondo rimyasa rikoreshwa mu masangano y'amayira ahwanyije agaciro riba rigomba gushyirwa kuri buri nzira no hagati y'amasangano. Twakomeje n'ikibazo cya 8. Ikibazo cya 8 kiragira kiti: ese nshobora kunyuraho umuyobozi w'ikinyabiziga wahagaze imbere y'inzira y'abanyamaguru? Ese birashoboka? Nshobora kunyura ku muyobozi w'ikinyabiziga wahagaze imbere y'inzira y'abanyamaguru? A. Yego. B. Yego nyuma yo kuvuza ihoni. C. Yego mu gihe nkurikiwe n'ibindi binyabiziga. D. Oya. Wowe urabona hano igisubizo cy'ukuri ari ikihe? Ese ni A, ni yego, cyangwa ni B, ni yego nyuma yo kuvuza ihoni? Ese ni C, ni yego mu gihe nkurikiwe n'ibindi binyabiziga, cyangwa ni D, ni oya? Hano igisubizo cy'ukuri ni D, ni oya. Ntabwo mba nemerewe kunyura ku kinyabiziga cyahagaze imbere y'inzira y'abanyamaguru. Twakomeje n'ikibazo cya 9. Mu gihe ikinyabiziga cyacu bakinyuzeho, ese tuba tugomba gukora iki? Mu gihe ikinyabiziga cyacu bakinyuzeho ni iki twakora? A. Tugomba kugabanya umuvuduko. B. Tugomba kongera umuvuduko. C. Tugomba kongera umuvuduko n'ubwitonzi. D. Nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Wowe urabona hano igisubizo cy'ukuri ari iki? Ese ni A, tugomba kugabanya umuvuduko, cyangwa ni B, tugomba kongera umuvuduko? Ese ni C, tugomba kongera umuvuduko n'ubwitonzi, cyangwa ni D, nta gisubizo cy'ukuri kirimo? Hano igisubizo cy'ukuri ni A, ni uko tuba tugomba kugabanya umuvuduko. Nyamuneka menya ko igihe ikinyabiziga cyacu bakinyuzeho tuba tugomba kugabanya umuvuduko. Twakomeje n'ikibazo cya 10. Ikibazo cya 10 kiragira kiti: ikindi kinyabiziga giturutse inyuma kigutera amatara y'urumuri rumyasa wakora iki? Ese ikindi kinyabiziga kiguturutse inyuma kigutera amatara y'urumuri rumyasa wakora iki? A. Kongera umuvuduko kugira ngo intera iri hagati yawe n'ikikuri inyuma igumeho, cyangwa ni B. Fata feri y'urugendo kugira ngo umwereke ko ugiye guhagarara. C. Emerera icyo kinyabiziga kigutambukeho niba imbere nta cyago gihari. D. Nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Wowe urabona hano igisubizo cy'ukuri ari iki? Ese ni A, ni ukongera umuvuduko kugira ngo intera iri hagati yawe n'ukuri inyuma igumeho? Cyangwa ni B, fata feri y'urugendo kugira ngo umwereke ko ugiye guhagarara? Ese ni C, emerera icyo kinyabiziga kigutambukeho niba imbere nta cyago gihari? Cyangwa ni D, nta gisubizo cy'ukuri kirimo? Hano igisubizo cy'ukuri ni C, ni uko uba ugomba kwemera icyo kinyabiziga kikagutambukaho niba imbere nta cyago gihari. Nyamuneka uri kureba iyi video, intsinzi ya mbere ni uko wamaze gukora subscribe. Ku muntu uri kureba iyi video atarakora subscribe kandi ukaba ushaka gukora rimwe ugatsindira provisoire yawe, ni uko wakora subscribe, kubera ko tugenda tubashyiraho ibibazo byose, ibibazo bigenda bibazwa mu kizamini cya provisoire byose tuba twabinyujije hano. Niba tubana gatanu ku kandi, uba ugomba kugenda ugakora rimwe, ugenda ugakora rimwe gusa kandi ugatsindira ku manota ari hejuru cyane ashimishije. Rero nakubwira ati kora subscribe kugira ngo tujye tubana umunsi ku munsi, ujye utwandikira utubaze aho utari gusobanukirwa neza, tugufashe kugera ku ntsinzi yawe. Niba ugiye gukora ikizamini cya provisoire, menya ko ugenda witwaje indangamuntu yawe, nta kindi cyangombwa cyasimbura indangamuntu. Genda witwaje indangamuntu yawe. Namwe rero muri gushaka kode za provisoire, muratwandikira tukabafasha, tukabashakira kode za vuba kandi nziza cyane. Tubwira akarere wifuza gukoreramo, amasaha n'amatariki, tukagufasha. Reka dukomeze n'ikibazo cyacu cya 11. Ikibazo cya 11 kiragira kiti: kuvuza ihoni bibujijwe ahagana he? Ese kuvuza ihoni ni he bibujijwe? A, ku musigiti, ku rusengero, ku rutambiro. B, hafi y'ibitaro. C, hafi y'ubuyobozi bwa polisi. D, nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Aho urabona hano igisubizo cy'ukuri ari iki? Ese ni A, ni ku musigiti, ku rusengero, ku rutambiro? Cyangwa ni B, hafi y'ibitaro? Ese ni C, ni hafi y'ubuyobozi bwa polisi? Cyangwa ni D, nta gisubizo cy'ukuri kirimo? Hano igisubizo cy'ukuri ni B, ni hafi y'ibitaro, kubera ko ushobora kuvuza iyo honi abarwayi bakaba bashidukira hejuru, wabakura umutima, ibintu nk'ibyo. Niyo mpamvu tuba tutemerewe kuvuza amahoni hafi y'ibitaro. Twakomeje n'ikibazo cya 12. Ikibazo cya 12 kiragira kiti: ni ayahe matara umuyobozi w'ikinyabiziga agomba gukoresha mu gihe cy'ibihu? Ese mu gihe cy'ibihu ni ayahe matara umuyobozi w'ikinyabiziga aba agomba gukoresha? A, amatara kamenabihu y'imbere n'ay'inyuma hamwe n'amatara magufi. B, amatara kamenabihu y'imbere n'ay'inyuma. C, amatara magufi. D, urumuri rusanzwe. Wowe urabona hano igisubizo cy'ukuri ari iki? Ese ni A, ni amatara kamenabihu y'imbere n'amatara kamenabihu y'inyuma hamwe n'amatara magufi? Cyangwa ni B, ni amatara kamenabihu y'imbere n'ay'inyuma? Ese ni C, ni amatara magufi? Cyangwa ni D, urumuri rusanzwe? Hano igisubizo cy'ukuri ni A, ugomba gukoresha amatara kamenabihu y'imbere n'ay'inyuma n'amatara magufi. Twakomeje n'ikibazo cya 13. Ese iki cyapa kivuga iki? Wowe urabona iki cyapa kivuga iki? A, iherezo ryo gutambuka mbere. B, gutambuka mbere kw'ibinyabiziga biturutse imbere aho ujya. C, gutambuka mbere y'ibinyabiziga biturutse imbere. D, nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Ese wowe urabona hano igisubizo cy'ukuri ari ikihe? Ese ni A, ni iherezo ryo gutambuka mbere? Cyangwa ni B, gutambuka mbere kw'ibinyabiziga biturutse imbere aho ujya? Ese ni C, gutambuka mbere y'ibinyabiziga biturutse imbere? Cyangwa ni D, nta gisubizo cy'ukuri kirimo? Hano igisubizo cy'ukuri ni C, ni ugutambuka mbere y'ibinyabiziga biturutse imbere. Twebwe tuba tugomba gutambuka mbere y'ibinyabiziga biri guturuka imbere aho turi kujya. Mu gihe imbere yacu hari kino cyapa, kiba kitwemerera gutambuka mbere y'ibinyabiziga biri guturuka imbere aho turi kujya. Twakomeje n'ikibazo cya 14. Icyapa cyerekana ko bibujijwe kuvuza amahoni kirangwa n'iki? Ese icyapa cyerekana ko bibujijwe kuvuza amahoni kirangwa n'iki? A. Ishusho y'uruziga, ubuso bw'ubururu, ikirango cy'umukara. B. Ishusho y'uruziga, ubuso bw'ubururu, ikirango cy'umweru. C. Ishusho y'uruziga, ubuso bw'umweru, ikirango cy'umukara. D. Nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Wowe se urabona igisubizo cy'ukuri ari iki? Ese ni A, ishusho y'uruziga, ubuso bw'ubururu, ikirango cy'umukara, cyangwa ni B, ishusho y'uruziga, ubuso bw'ubururu, ikirango cy'umweru? Ese ni C, ishusho y'uruziga, ubuso bw'umweru, ikirango cy'umukara, cyangwa ni D, nta gisubizo cy'ukuri kirimo? Aha igisubizo cy'ukuri ni C, ni ishusho y'uruziga, ubuso bw'umweru n'ikirango cy'umukara. Nyamuneka, nk'uko twabyize muri video yabanjije ivuga ku byapa bibuza, ku muntu utarareba iyo video wajya kureba muri video twakoze mbere ivuga ku byapa bibuza. Ibi byapa birimo, kandi twize ko ibyapa bibuza biba bifite ishusho y'uruziga, ubuso aba ari umweru, ibirango aba ari umukara. Rero kino kibazo ntikizongere kukunanira ukundi. Menya ko ibyapa bibuza biba bifite ishusho y'uruziga, ubuso aba ari umweru, ibirango by'umukara. Twakomeje n'ikibazo cya 15. Ikibazo cya 15 kiragira kiti: ese iki cyapa gisobanura iki? Wowe urabona iki cyapa gisobanura iki? A. Umuhanda urombereje w'ibice byinshi. B. Umuhanda uyoberejwe ibumoso. C. Ibinyabiziga biturutse iburyo bifite uburenganzira bwo gutambuka mbere. D. Kata ibumoso gusa. Wowe urabona hano igisubizo cy'ukuri ari iki? Ese ni A, ni umuhanda urombereje w'ibice byinshi ibumoso, cyangwa ni B, ni umuhanda uyoberejwe ibumoso? Ese ni C, ibinyabiziga biturutse iburyo bifite uburenganzira bwo gutambuka mbere, cyangwa ni D, kata ibumoso gusa? Hano igisubizo cy'ukuri ni D, kata ibumoso gusa. Kino cyapa kiba kiri kutwereka icyerekezo gitegetswe, ni uko ari ugukata ibumoso gusa. Iki cyapa nacyo kiri mu bwoko bw'ibyapa bitegeka. Video nayo twarayikoze ivuga ku byapa bitegeka. Niba ushaka kwiga ibyapa bitegeka, urebe muri video yabanjije iri imbere ivuga ku byapa bitegeka, irahari. Twakomeje n'ikibazo cya 16. Ikibazo cya 16 kiragira kiti: iyo umuvuduko w'ibinyabiziga bidapakiye ushobora kurenga kilometero 50 mu isaha ahategamye, bigomba kuba bifite ibikoresho by'ihoni byumvikanira mu ntera yihe? Ese iyo umuvuduko w'ibinyabiziga bidapakiye ushobora kurenga kilometero 50 mu isaha ahategamye, bigomba kuba bifite ibikoresho by'ihoni byumvikanira mu yihe ntera? A. Metero 100. B. Metero 200. C. Metero 50. D. Metero 150. Ese wowe urabona iyo ntera ari iyihe? Ese ni A, ni metero 100, cyangwa ni B, ni metero 200? Ese ni C, ni metero 50, cyangwa ni D, ni metero 150? Hano igisubizo cy'ukuri ni C. Iyo ntera igomba kuba ari metero 50. Twakomeje n'ikibazo cya 17. Ikibazo cya 17 kiragira kiti: birabujijwe kugenza ibinyabiziga bigendeshwa na moteri na za rumoroki zikururwa nabyo iyo ibiziga byambaye inziga zidahagwa cyangwa inziga zikururuka zifite umubyimba uri hasi ya santimetero 4. Ariko ibyo ntibikurikizwa ku binyabiziga bikurikira. Birabujijwe kugenza ibinyabiziga bigendeshwa na moteri na za rumoroki zikururwa nabyo iyo ibinyabiziga byambaye inziga zidahagwa cyangwa inziga zikururuka zifite umubyimba uri hasi ya santimetero 4, ariko ibyo ntibikurikizwa ku binyabiziga bikurikira. Ese ni ibihe binyabiziga? A. Ku binyabiziga by'ingabo bijya ahatarenga kilometero 25. B. Ibinyabiziga bihinga. C. Ibinyabiziga bya polisi. D. Nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Ubu urabona hano igisubizo cy'ukuri ari ikihe? Ese ni A, ku binyabiziga by'ingabo Bijya ahatarenga kilometero 25, cyangwa ni B, ni ibinyabiziga bihinga? Ese ni C, ni ibinyabiziga bya polisi, cyangwa ni D, nta gisubizo cy'ukuri kirimo? Hano igisubizo cy'ukuri ni D, nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Twakomeje n'ikibazo cya 18. Ikibazo cya 18 kiragira kiti: icyapa kivuga gutambuka mbere y'ibinyabiziga biturutse imbere gifite amabara akurikira. Icyapa kivuga gutambuka mbere y'ibinyabiziga biturutse imbere gifite amabara akurikira. Ese ni ayahe mabara? A, ubuso ni umweru. B, ikirango ni umutuku n'umukara. C, ikirango ni umweru n'umukara. D, nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Wowe urabona hano igisubizo cy'ukuri ari iki? Ese ni A, ubuso ni umweru, cyangwa ni B, ikirango ni umutuku n'umukara? Ese ni C, ikirango ni umweru n'umukara, cyangwa ni D, nta gisubizo cy'ukuri kirimo? Hano igisubizo cy'ukuri ni D, nta gisubizo cy'ukuri kirimo, kubera ko hano bari kutubaza ngo icyapa kivuga gutambuka mbere y'ibinyabiziga biturutse imbere gifite amabara yahe. Twebwe icyo cyapa niba kiri imbere yacu kiba kiri kutwemerera gutambuka mbere y'ibinyabiziga biri guturuka imbere yacu aho turi kujya. Ese icyo cyapa kiba kimeze gute? Hano batubwiye ngo gifite ubuso n'umweru. Kuri B baratubwira ngo ikirango ni umutuku n'umukara. Kuri C baratubwira ikirango ni umweru n'umukara. Oya, D baratubwira nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Hano nta gisubizo cy'ukuri kirimo kubera ko icyo cyapa kiba kitwemerera gutambuka mbere y'ibinyabiziga biri guturuka imbere y'aho turi kujya, twe tugatambuka mbere yabyo. Kiba gifite ibirango ni umutuku n'umweru, ubuso ni ubururu. Reka icyo cyapa njye kukibereka hejuru. Hari ikibazo twakibonyeho bari bakitubajeho kuri 13, ndakeka. Yego, icyo cyapa ni iki ngiki. Iki cyapa kivuga gutambuka mbere y'ibinyabiziga biturutse imbere, twebwe tuba tugomba gutambuka mbere yabyo. Uri kubona ko ibirango ni umutuku n'umweru, ubuso ni ubururu. Rero hano kino kibazo bari bangiye bakitubaza kuri 18, ariko mu buryo butandukanye nk'uko bari bakitubajije kuri 13. Ariko iyo kino cyapa ukizi neza, bino bibazo byose urabikora. Iyo wamaze gukora subscribe kuri channel ya Tsindira Provisoire isobanura amategeko y'umuhanda ku buryo bwimbitse, bino bibazo rwose urabikora 100%, kubera ko tuba twarabikwigishije, tuba twarabikosoreye hamwe, ibizamini biba byarakozwe byose tuba twarabikosoreye hamwe. Rero uba ugomba kujya mu kizami ugahita ubikora nawe. Ubwo rero hano kuri kino cyapa, hano kuri 10, kuri kino kibazo cya 18 nta gisubizo cy'ukuri kirimo, kubera ko tubonye ko kiriya cyapa gifite ibirango ni umutuku n'umweru, tubona ko ubuso ari ubururu. Ubwo hano nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Twakomeje ku kibazo cya 19. Ikibazo cya 19 kiragira kiti: ubugari bw'imizigo yikorewe n'ipikipiki idafite akanyabiziga ko ku ruhande kimwe n'ubwa rumoroki yikorewe na bene icyo kinyabiziga ntibushobora kurenza ibipimo bikurikira. Ubugari bw'imizigo yikorewe n'ipikipiki idafite akanyabiziga ko ku ruhande kimwe n'ubwa rumoroki ikuruwe na bene icyo kinyabiziga ntibushobora kurenza ibipimo bikurikira. Ese ni ibihe bipimo? A, metero 1.25. B, santimetero 30. C, santimetero 75. D, nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Wowe urabona hano igisubizo cy'ukuri ari iki? Ese ni A, ni metero 1.25, cyangwa ni B, ni santimetero 30? Ese ni C, ni santimetero 75, cyangwa ni D, nta gisubizo cy'ukuri kirimo? Hano igisubizo cy'ukuri ni A, ni metero 1.25. Twakomeje n'ikibazo cya 20 aricyo cya nyuma mu bibazo byari byakozwe. Kiragira kiti: iyo imizigo igizwe n'ibinyampeke, ikawa, ipamba idatoneye, ibishari, ibyatsi, ibishami cyangwa ubwatsi bw'amatungo bidahambiriye, uretse amapikipiki afunze, ubugari bwayo bushobora kugera ku bipimo bikurikira. Iyo imizigo igizwe n'ibinyampeke, ikawa, ipamba idatonoye, ibishara, ibyatsi, ibishami cyangwa ubwatsi bw'amatungo bidahambiriye uretse amapikipiki afunze, ubugari bwayo bushobora kugera ku bipimo bikurikira. Ese ni ku bihe bipimo? A. 2.50 m. B. 2.75 m. C. 3 m. D. Nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Wowe urabona hano igisubizo cy'ukuri ari ikihe? Ese ni A ni 2.50 m, cyangwa ni B ni 2.75 m, C ni 3 m, cyangwa ni D nta gisubizo cy'ukuri kirimo? Hano igisubizo cy'ukuri ni B, ni 2.75 m, nicyo gisubizo cy'ukuri. Wowe urebye iyi video ukayigeza ku musozo, turagushimiye cyane, kandi nawe wamaze gukora subscribe kuri iyi channel rwose turagushimiye cyane. Nawe urebye iyi video ukaba utarakora subscribe, ntugende udakoze subscribe kuri iyi channel ya Tsindira Provisoire. Dukorera like udukomereze, andika muri comment utubwire amanota bari bugire muri kino kizamini cyakozwe. Kora share no ku bandi barimo kwitegura ikizamini cya provisoire, maze twese dukomeze dutsindire hamwe. Rero nk'uko twabibabwiye, tubafasha gushaka kode za provisoire za vuba kandi nziza cyane. Mwe mutarabona kode za provisoire, mwatubwira tukabafasha kuko nicyo tubereyeho. Mu gihe rero ugiye gukora ikizamini cya provisoire, genda wamaze kwiga neza ibi byapa kuko bigenda bibazwa buri munsi kandi cyane. Amahirwe masa rero kuri mwe muri kwitegura gukora ikizamini cya provisoire, Imana izabibafashemo kandi turabakunda cyane.